The Zoom TV 24. Nari mfite kwiba kwibisha ama yeri menshi nasoreshaga abaturage ntakorana na leta nkodesha namaza atarayanje mfite imfunguzo 700 nacurishije iyo nagira gahantu hari igipangu gikodeshwa nkasanga kikodeshwa naragikinguraga nkagishyiramo umupanga yamaramo nk'iminsi nk'itatine bakamukubita bakamusohora amafaranga narayariye bamenya ko nakubiswa inkoni wakubita inkigapfa ariko kuko nahindutse cyaremwe gishya nabaye umwana w'Imana mfite namahoro yo mu mutima nanwe urumogi rw'amoko menshi nanwe urumogi rwitwa ijisho nk'urumogi rwitwa sangirene n'umutwe urumogi ruragenda ruranyica nitwa rasta kandi nta musatsi ngira ndibuka ko nigize no kurunywa rwose niba umuntu ninjira mu nzu y'umuntu nka saa 12 n'igice z'umugoroba ndara munsi y'uburiri bw'umugore n'umugabo baza kuryama mpari bamaje gusinzira mbiba nijoro basinziriye urwo no rumagi rwabinteraga ariko icyo nshimira Yesu data wa twese mwiza nuko no mu banywaro umujye agenda gafatayo akabakuramo abakozi no mu bajura no mu ndaya no mu basinzi akagenda gatanga amagakiza umuntu agahinduka icyaremwe gishya nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetse kumutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi turabakunda